urabona amashanyarazi aragenda buri munsi buri kanya nashakishije uburyo ki nagira umuriro uhoraho nkitamo gukoresha imirasire ya bbox televiziyo ikaka abakiriya bagakomeza bakenjoyinga nk'uko bisanzwe muri rusange umuryango wanjye ubuzima bwacu bwarahindutse kubwa business. These markets are still young, so the GCF role of making a commitment sends, I think, a very crucial stabilizing signal that tends to attract others to the party.